Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe. Harya mwana Edi nakubwiye ibyambayeho. Watenda kubera iki se wiyumvisha ko naba narateye inda? Nuko nzi ko abahungu aribyo twese duhuriye. Sibyo rero. Hanyuma se byagenze bite? Nyine ejo bundi narifashe njya gukorera provisoire. Ugira ngo uzatware imodoka. Yego icyo nicyo nashakaga. Yego. Hanyuma se byagenze bite? Naragiye nyikubita amaso ikizami amarira yuzura amaso. Yewe byari ibyishimo byawe bitewe n'uburyo wasanze icyoro. Wetin be this? Jesus. Wahora n'iki ko nta kibazo na kimwe nabonyemo nabanze. Jesus. Ubwenge wakoresheje wiga wari wabusize iwanyu se? Oya nari nabugendanye. Blood of Jesus. Nakwiyumvisha ko ibibazo byose warebye ugasanga nta na kimwe wabuze. Wahora n'iki ko narebye ngasanga nta na kimwe nabanze njyewe kuko byari bikomeye cyane. Tinya ko nawe abantu babazaga ngo ibintu by'ibinyamitende ngo n'ibintu bya rumoroke. Ibinyabitende si ubwo si igitenge. Ibinyamitende ntabwo ari ibitenge. Ibitenge n'ibinyamitende se urumva hari aho bihuriye? Bitandukaniye hehe se? Biratandukanye. Noneho bakongera bakabaza ngo ugeze ngo mwikorosi ngo ukasanga ngo icyapa ngo gishushanyijeho inka ngo abantu ngo inka ngo iri kumanuka ngo iciyemo ngo agakubo ngo icyo cyapa ngo cyaba kivuga ngo iki. None se si ubyumva ko aho hafi icyo cyapa gisobanuye ko hari ikiraro? Aravuze ngo hanyuma iwanyu ni mworoye? Turoroye. None se niba mworoye imbere y'ikiraro iwanyu hari icyapa gisobanura ko aho hantu hari inka? Hoya. None se niba nta cyapa kiriho urumva ibyo bintu bihurira hehe n'igisubizo yo gushyiraho? Hanyuma se wowe washyizeho ikihe gisubizo? Njye nashyizeho ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hanyuma se niba warashyize ko nta gisubizo nyakuri kiriho wagize angahe? Sha kuba narasubije yuko nta gisubizo nyakuri kirimo ntibyatumye ntabona 0. Nawe unyumvire 0 kuri 20. Nta kuntu nakwiyumvisha ko rwose wabona 0 kuri 20. Byarashobotse rero narayibonye. Shabu uwo gusengera rwose. Tureke ibyo ngibyo ngo nkwibwirire systeme noneho ya danger. Ubu mfite umupango wa danger wa wundi uzatuma tutongera no gutsindwa ku kizami. Uwe mupango rero. Tugiye kujya muri eliminata. Mbona se wikanga? Toka satani mu izina rya Yesu. Kandi nuko nguko uzahwinina. None se bano bakire bose ubona na bano basitari ba Bruce Melody, buriya Bruce Melody wakemera yuko aba muri eliminata. Araba atari Bruce Melody mfana ariko. Bruce Melody uyu nguyu igitangaza. Yuhu. None se kugira wemere ko aba muri eliminata. Usubizi ko mbere yarananutse. Hormone ziwe zo kunanuka yarazitanze, ubu ngubu none ubu ntabwo yananuka ngo abibashe. Kubaye ko umunanuko wiwe yayuhaye muri eliminata. Wiki? None se kirisize kugira wemere ko aba muri eliminata. Kandi none ikiza cya eliminata igusaba akantu gatoya ku mubiri wawe. Si ubona ko ari akantu kaba kwitama rya kirisize se? Utambwira ko kirisize kari agasaraba ari eliminata yakamushyize. Ahubwo ni akanyama bateruyemo baragatwara kubera ko yagiye muri eliminata. Niyo mpamvu wabonye iriya ndirimbo yitwa Inana ese waje tugakina iby'abana. Niyo mpamvu wabonye hitinze kuriya. Kirisize se kavuga ko ari impanuka yakoze. None se suzi ko kera yaririmbaga hip hop? Ubu rero hip hop ntabwo yabasha kuyiririmba kubera ko hip hop iwe yarayitanze yihaye eliminata. Ubu ni umwafrobeat. Ubu ngubu none ntabwo yabasha kurapa. None ubwo ufitiye gahunda wowe? Natwe tuyigemo ku buryo tutazongera gutsindwa mu bintu bigendanye na provisoire. Izwari. Ubwo nanjye kugira ngo nkuze Imana yanjye biragenda bite? Ese nubyumva akabanyarwanda mwabaye mute? Sha abanyarwanda banze mutinda kumva. Umva tugomba kujya muri eliminata kugira ngo natwe ibintu byacu bigende neza. Ntabwo ubyumva tugomba kujya muri eliminata. Ubwo usikuri umusazi ubwo bansaba uwo nkunda nkabigenza ne. Kusikuri umusazi ukabaha mama wawe. Reka mama simukunda. Ntabwo mukunda. Ntabwo mukunda nyine. Sinabonye uri inshuti na mama wa star. Yego. Niwe watanga rero. Wowe nahita mutamba byihuse ariko. None se ntubyumva nyine. Ubundi ukajya muri eliminata ibintu byawe bikajya bigenda neza. Bya bintu byo gucuruza ikintu cyawe kirirukanka. Uzi none kuba umustar. Isi yose irakumenya. No mu ijoro ngo abamarayika barara bakumenya. Ubu bakatangira kubyina ibikorwa ukora. Niba ari comedy ngo ugatangira kugusubiramo abamarayika. Buriya Gaburiyeri ngo niwe ushinzwe gutoza abamarayika imikino ibera ku isi. Very seri. None se kugira wemere. Uzi ko hari ikintu utazi. Marayika Gaburiyeri yafasha abamarayika biwe bose bayobora. Kwa ko Gaburiyeri hari abayobora. Ahita bashyira hari abayereka ukuntu bazajya bareba ngo komedi zo kuri bigomba gusekwa. Kuri bigomba gusekwa. Kugira ngo bajye bazireba ngo barare baseka. None wowe tugomba kujya muri eliminata. Eliminata nayo turumvikana. Kuko mama we simukunda. Mama w'abasitari we twata tumutamba. Niko bimeze. Njyewe nibansaba uwo nkunda. Wowe sasa rero bagusaba ukunda uratanga nde? Ntabwo njye natanga umuntu. Bibaho. Uratanga igisimba? Bibaho, njye ntabwo nakora icyaha cyo kwica umuntu. Reka sinabitinya. None ubwo urasanze usanga njye ari njye ugomba kumena amaraso neza neza. None mu gihe ufite ifemba ryo kuba umusitari ntabwo ibyo ngibyo wabikora. Mu gihe ufite ifemba ryo kuba umusitari ntabwo wabikora. Ariko ari njye nawe wazanye ibya Illuminati ninde? Njye ndatamba umuntu we n'umutamba. Umva aho ubwenge bubera buke. Urabura gutekereza ukibaza ngo ahubwo turayijyamo tunyuze mu zihe nzira, ukajya kumbaza ibyo ngibyo. Nanjye niba ngombwa ndamutanga. Ariko ureke kunzana, we banza wibaze ngo turayijyamo gute. Muri cyifuzo cyanyu nacyumvishe Illuminati mukayijyamo kandi mukayijyamo neza cyane. Muhindukire murebe impande yanyu ahantu hari ikibabi, ubundi icyo kibabi mukifashishe mugikoze kuwo mukunda, ubundi biraza kurangira mugiye muri Illuminati. Mwese ko mwari muri kubivugaho nabumvishe, murebe icyo cyatsi uko kimeze, maze ubundi mugifate mugikoze ku muntu mukunda. Kumanina. Hey! Ngo tugiterura tukijyane tugikoze ku muntu dukunda. Si ubyumva se nyine? Amahirwe yacu ari aha ngaha. Illuminati iradufashije. Ubwo reka twumvikane ukuntu tugiye kubigenza. Njye ngiye kugifata ngera nikoreze ku muntu nkunda, urumva? Sha reka mbanze nkafata. Gafate se ko iki ngereka nkafata ubundi nze kuba. Oya, sha wigafate. Ningira ubanza kugafata nkakoze kuwo nkunda nyine. Ese ngiye watse nkabanza nkakajyana kuwo nkunda nkamukozaho hari icyo bitwaye? Sha mwana wigafata ningira ubanze kugafata. Okay. Niba ubyanze. Kanze ngwereke ukuntu abanyakibungo dukora. Wabibonye? Tayari ubu niwe ngiye kugakoza kuko naje gusanga ari wowe nkunda. Bamubwire ati kandi kumanina. Aha. We are summer. Jesus. Hey! Jesus. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu. God have mercy upon us. Hanyuma se kutamubwira ibyo ukoze. Nibura ngo ataha ajye kwiyakira arya utwanyuma. Ntumbwire ko mpfuye. Wa kigoryi we unkoze ibiki? Ukoze ibiki se wandaya? Inda uzahite mukasiko wambwa. Ikintu nk'iki gisagi. Umva mbabwire mwangegera mwese nimumva imbere mureke kuncura umwuka. Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my hand, they go inside this place. Yaba waruzi bigiye kuba kuri uyu mukobwa ntago wakavuze ngo tukuva imbere ngo Kasongo yeye. Wamubwije ukuri ukamubwira ko umutanzi kuzimu. Ye muko bagutanze muri Illuminati.